Ndi umusore w'imyaka 23, nkaba mvuka mu karere ka Kamonyi, ariko mu rugo batuye i Nyamata, ariko ngiye mba Karangazi, Nyagatare. Numva ko ni ahantu hagiye hatandukanye. Nkaba nkunda kubaho mu buryo bw'ubusabane, nsabana na buri wese, nkakunda amahoro. Ikindi kandi nkishimira kubana na bose kandi neza. Mvuka mu muryango w'abana babiri, ndi imfura, ariko papa nawe ntabwo babana, niyo mpamvu. Nize nasoje primary Nyamata High School, nkomereza GS Nyamata Catholic, hanyuma nkomereza muri computer science, development software muri Collège de Baptiste Tongarama muri Gatsibo. Ni ibintu byangoye, ariko donc nabyiyumvishemo vuba vuba. Ni sister warebye iyo website, arambwira ati: "Ugomba kubijyamo." Arambwira ati: "Sister, ko ntabwo mfite ubwo bushobozi, ntabwo njye ntabwo njye bimbamo cyane." Ati: "Wowe bijyemo." "Ah, se witeguye kuzamfasha?" Basi ati: "Nta kibazo." Ati: "Wowe genda, ninjye nawe." So nariyandikishije, igihe kigeze mbona bibaye ko bampamagara. Bampamagaye, ndavuga nti: "Nta kundi, ngomba kubijyamo kandi mbikunze." Kandi koko narabikundaga muri njye, ariko bitandimo, kubera ko numvaga nta cyizere cyabyo mfite. Ariko aho nabigiriyemo, icyizere cyaraje cyuzuye, ahubwo cyinshi cyane, niteguye inzira zose. Projet yanjye ubundi nayise "Umwana ubereye u Rwanda". Impamvu nayise "Umwana ubereye u Rwanda", hari abana benshi usanga mu mihanda badafite aho bataha, babayeho nabi nyine. Uwo mushinga rero niwo nifuje ko nateza imbere, hanyuma ukazafasha abo bana mu kuba babona imiryango cyangwa se imishinga igiye itandukanye yabafasha mu kuba babaho neza, mu kwiga n'ibindi bigiye bitandukanye. Ariko abo bana abenshi baba ku mihanda cyangwa se bagiye baba ahantu hagiye ari habi, abo bana bakaba babona ubufasha bwiza bushobora kuba bwabungabunga ubuzima bwabo. Byose icyashimishije, nta cyajemo kiri kinshi intege. Yego, wenda ntabwo bari abacantege, ariko nawe yarakubwiraga ati: "Si uko ko uzabishobora, uzabibasha?" So, ukamubwira ati: "Ariko njyewe nzabishobora, kubera ko nabigiyemo nzabishobora, kandi nabigiyemo mbikunze." So, akavuga ati rero, ati: "Courage," ati: "Courage, komereza aho ngaho, kandi igikorwa cyawe watekereje ni igikorwa cyiza cya kigabo, turagushyigikiye." Ni icyiciro niteguye mu kuba impande zose nashyiramo imbaraga, yaba ku mushinga wanjye, yaba mu myitwarire yanjye, yaba no kuba nakubaka n'ibindi bigiye bitandukanye byungana wa mushinga, bikaza byiyongera ku buryo bishobora no kuba wenda n'umushinga mugari, ariko ukubiyemo ibintu byose. Niho hose rero niteguye neza, nta kibazo mfite rwose. Na mbere nabanza mbashimira, ni abantu b'abagabo, mpereye kuri famille, papa, sister n'abandi bagiye batandukanye. Ni abantu b'abagabo cyane, kuko baranshyigikira, bakantera courage, bakambwira ati: "Komerezaho," ati: "Kandi tukuri inyuma." Ati: "N'amajwi rwose uzayabona," ati: "Turwiteguye kugufasha, ayo majwi ukazayabona," ati: "Bikajya bigakomera cyane." So rero nanjye mbashimira, kandi ikindi bakomereza aho ngaho, bakomeze bambe mu mugongo, bamfashe pe nk'uko barimo kubikora. Kandi nanjye niteguye kuzababera icyitegererezo cyangwa se wenda uwo bifuza.